Match y'igikombe cya Hanyuma reka tuba duhere kuri match imaze kurangira, muranganyije ibitego 2-2, urimva gute? Ebana, ngewe ni ukuvuga ngo ikipe yanjye yakinye neza. Hano amakipe menshi yarakubiswe kabisa, ariko twebwe tuberetse ko turi abagabo, mwana wa mama. Ni ukuvuga ngo APR FC yaje itekereza gutwara amanota 3, ariko iyo byanze nyine biba byanze. Muri football habamo gutsinda, gutsindwa, kunganya, bibaho. Ni ukuvuga ngo mu bintu bitatu dukuyemo ibintu bibiri, dukuyemo gutsinda no kunganya. Twatsinze, turaranganyije, nibyo bintu bibiri biba muri football. Rero ndagira mbwira Abanyarwanda bose yuko nta cyacitse, ari Hilal ndayikubita. None se ikipe ya Bugesera yakurushije? Ikipe ya Bugesera wapi, njye nsinzwe n'umuzamu. Utsinzwe n'umunyezamu, nicyo kibazo. Njyewe ntago ikipe yanjye yakinye nabi, ikipe yanjye yakinye neza pe, ariko muzamu akoze ikosa, mwana, akoze ikosa. Umupira uraza arawureka, ariko uwureba yakagombye kuba yawufasha uriya mupira. Umunyezamu yeretse umupira. Yawuretse pe, niyo mpamvu igitego cyinjiyemo, ariko umutima ukunjoma kino. Mwamuretse man, mwamuretse. Urumva? Mumureke. Soma waza kunjomba, urumva man? Fata mikoro gutya, egera aho ngaho. Umunyezamu. Uncungire abarayoni bankure mu mufuka. Ceceka. Uriya muzamu niwe udutanze, ariko nubwo yadutanze ntacyo namushinza, bibaho muri football, bibaho. Ashobora kuba yaramutse atameze neza, kuba atunganyije mwana nta byacitse, bibaho muri football. Na za Arsenal ziranganyije cyangwa zigakubitwa, za Man U n'ibiki n'ibiki, amakipe yose arakubitwa. Urumva, kuba rero APR inganyije mu Bugesera, kandi buno Bugesera mwana wajya ngo niwe umwami, hajya bayita ngo iki? Cyane baba. Wajya hano niho bareba bababambiye ni gorogoro, no yes. Wari ufite ubutumwa ngo mu gitondo, ngo ku munsi w'ejo, ngo Tiger ngo bimeze gute? Ebana, Tiger yarokirise abafana 20, imaze kurokita abafana 20 irabambura, imaze kubambura abafana birangira batwaye igikombe cyayo. Ni ukuvuga njye nari imaye nabaherekeje, njye nari ndi kubishima hejuru. Ni ukuvuga ngo njye nafanye APR, ndi umufana umwe, abandi bose bafana Tiger, ariko Tiger ni ibisambo. Tiger yariye abafana bayo, yabafungiranye ku gipangu, babwira abasekirite ati ragiye umuntu umwe winjira hano. Tiger irya inkoko, inywa byeri, irasoza, irarangiza. Ikimara gusoza abafana babona ko byarangiye, babambuye, barabashuka ngo muduhe igikombe duserebure. Bakimara kubashuka ngo muduhe igikombe duserebure, abafana bigira inama, babaza perezida: ese perezida, ko amafaranga yacu mwanze kuyaduha dukora iki? Ati mwihangane, mwaje tutabatumiye. Abandi batese aya matike si mwe mwayatwishyuriye? Ati ni twebwe. Ate se iyi myenda si mwe mwayiduha? Ati ni twebwe. Noneho perezida arababwira ati njye ngiye kubiganiraho, ubutaha nzabatumira mbishyure. Niyo mpamvu abafana bafata umwanzuro, babona batari buhembwe, abafana bafata umwanzuro wo gutwara igikombe. None se ndi wagitwara ikora kuri mikoro? Ni rwa Rutabura wagitwaye. Abafana bose bigira inama yo kugitwara babihurijemo hagati, babonye yuko rwa Rutabura ariwe uri ku ruhande, baraserebura. Bakimara gusimbuka bagereza rwa Rutabura, rwa Rutabura ahita afata moto ahita yurira. Ni ukuvuga ngo bari abatipe bambura abafana, kandi twe ni umwuga mwana, uyu ni umwuga dukora. Ikipe na APR, ishyaka na FPR, twebwe uyu ni umwuga wacu. Urumva, niba watuburetse, Reka mbabwire njye. niba watumiye umuntu muhembe, niba wahamagaye umuntu muri BK Arena uramwishyura tike, wamwishyuye tike ubwo wamuhamagaye nyine. Niba twijyanye twe turasaba, niba twijyanye tukinginga bakatwinjiza, twe twisaba twinjira. Nk'uko ninjiye ninginze nkavuga ati nyenje gufana APR, nje kwihigira, mureke ninjire nifanira APR. Niba watumiye umufana, ni gute umwirukana nta n'ijana umuhaye, ikipe igatwara igikombe? Urakabeho. Nisangire n'abafana Urakabeho. bayo. Ubuyobozi bwa Tiger ngiye ndabugara. Urakabeho. Ndabugaye. Niba bashaka kwinjira mu mikino y'abize. Urakabeho. Ese wakwitonze? Uretse iriya ni imikino y'abize. Ubuyobozi bwa Tiger bwicare bwige football, si intambara, ariko bamenye ko natwe tutari ibikoresho byabo. Nta ngoma ya giheki kiriho, hari ingoma yo kuvuga ngo twubahane, bajye bubaha abafana. Hanyuma nawe reka tukubaho dufashe mikoro. Wewe wabonye byapfire, reka nawe tuba tujya kuri Nyabugogo. Karika- Aho ngaho neza, ariko mikoro zifate neza cyangwa reka nzigufashe. Karikaze, reka nkushimire. Zirekwe nazifatire. Karikaze, reka nkushimire. Uyu maco uburyo ngenzi bakunda, nitwa Tuyisenge William, naturutse mu murenge wa Rweru, bakunda kwita Nyirisambusa. Ikipe yacu imeze neza pe, iragenda iradiribura, barahahana karagenda, ariko ikibazo dufite ni ahantu hamwe mu izamu. Rero ibitego batsinze Pierre ni inyuma sifa duparasi ibitego bibiri bisa, ibitego bibiri bisa. Ikintu ngiye nakwisabira ubuyobozi dukunda, ubuyobozi twubaha, badushakire rotation mu izamu cyangwa se bahe n'umusimbura wa Pierre turebe nawe uko bimeze. Karikeza turababaye rwose. Wambonye Karike, wowe nicyo wakwisabira ubuyobozi? Karike urabizi twatangiranye 96 njye nyimenye ubwenge nari mfite imyaka 3, njye navuze 96 2020 96. Reka nkubwize ukuri, uretse urumva, reka nkubwize ukuri, ndekurira Karike, reka nkubwize ukuri, nitwe intore y'amaca nationale. Urumva ibi bintu uretse fande wenyine ubizi, yabonye umuzamu ni ukwiye guca umurongo. Urakoze cyane. Hanyuma gushyira kano kamikorano hejuru gakeya, gafate gutya. Nyabugogo gashyira hano hejuru gatoya, gafate gutya nta kibazo. Izi nizo turaza gufatira. Nyabugogo match yarangiye ibitego 2-2, mbere na mbere uyumva ute? Okay, mu buzima busanzwe ndiyumva neza. Gusa ikibazo gihari nuko icyo umwana yarose atari cyo babateka. Ariko bitabaye ibyo, sibyo? Yarose ntago ari cyo babateka. Bisobanuye ko APR ifite igitsinzi ikaba yayibuze. Yego. Kandi ikindi kintu kimwe bisobanuye ko ubushyuhe bw'imboga buriya ntacyo butwara isahani, sibyo? Icyo twazize ni kimwe, twazize umutoza udafite tactique nziza, zisobanuye ko umukino atazi gusoma umukino. Buriya niyo ubona umuzamu azaguhemukira uramusimbuza, bisobanuye ko twe nta muzamu dufite, ndetse n'ubuyobozi bwacu busobanura ko neza neza iki kibazo bakiza. Ikindi kintu kimwe, yicaje Kagege ashyiramo Omborenga aracumbagira, ni nko gushyiramo Nyabugogo banywe ibibazo nshyize mu kibuga nanywe rikeri zingana gutya, ese ubwo nta kintu umupira ungana iki? Naruka. Oya, Omborenga ntago akwiye gukina muri buretse gatowe wengakaba, sibyo? Ikintu omba ntago nakinnye na Barcelona, omba nkubwire nawe impamvu utabona ntago ari ikibazo cyawe. Bari kubyegeka ku mutoza kandi nta bakinyi bafite. Omva papa, sibyo? Niba ufite Memer Daula, sibyo? Niba ufite amazina mwariya akomeye ndetse no mu Rwanda, wambabariye ukanyumva. Niba ufite discipline wambabariye, sibyo? Karike mbabarira, sibyo? Ntago njya mburana n'umuntu ufite ubusatsi umeze nk'abaturage batumvikana, sibyo? Icyo nkubwira cyo kuri football nyarwanda warabibonye, Al Hilal ibyo yakoze hano, yarafanye, yari ifite amadarapo 3. Idarapo rimwe ryari risobanuye igihugu cyabo, irindi darapo risobanuye fan club, irindi darapo risobanuye equipe. Bisobanuye ko rero twebwe abanyarwanda dufite byinshi byo kwiga. Abanyarwanda turaryana impande n'impande, haba muri APR, haba muri Rayon, haba muri polisi, haba haba muri Azayisigari. Dukeneye buri muntu wese ngo amenyekane ku giti cye, duhuze umugambi nk'uko Perezida wa Repubulika bitubwira, urebe ko hari icyo tutageraho. Urakoze cyane.